akajya ndi umupasiteri, uri umupasiteri usenyeye umwana ubyaye, ku izina ry'Imana urugo rwanjye Imana izarimuhanira. Ntabwo nubatse nashaka kubaka, ariko Imana izamubaza urugo rwanjye. Isaha yawe. Yes, reka mbasuze nagere mbere kaze mbifurize amahoro y'Imana aho muherereye hose ku isi. Niba uri mu gitondo nkwifurize igitondo cyiza, muri mugoroba nkwifurize kugira umugoroba mwiza. Ngewe ndi wari nk'ibisanzwe, uyu munsi nongeye kugira umugisha wo kubana n'umubyeyi watwawe umugabo, n'umwe mu bahanuzi cyangwa se abita abakozi b'Imana b'iyi minsi tuzi, witwa Sandrine, bitewe n'uburyo bw'amasengesho yabekeraga ko bari gukora, ngereka ibwo buryo cya geste mbikoramo, ariko ari uburyo bw'uburaya yagira ngo akorane n'umugabo w'uyu mugore. Sandrine abantu benshi bamuzi avuga ko Pst Mutesi yamutwariye umugabo, avuga ko Mutesi yamuhemukiye, yuko amusenyeye, kandi ko atazi byinshi kuri Fredina. Ariko uyu munsi uyu mama bimwe mu byo bavuze ko ashobora kuba ari indaya cyangwa se akora uburaya, uyu munsi noneho hagarutse undi mubyeyi nawe ugaragaza ko uyu mugore, aho umugabo yasangaga abaye icyumba cya Sandrine, nawe yaba yarahaguye. Narinjira mu kiganiro, mama agiye kubanza atwibwira amazina, ubundi twinjire mu kiganiro tuziranye. Mama muraho neza? Muraho neza. Amakuru yawe? Amakuru ni meza. Mwitwa bande? Nitwa Peruth w'amahoro. Peruth w'amahoro. Yego. Mu rugo ni he? Mu rugo ni Ikabuga. Ikabuga. Yego. Utonye no kwa Pst Mutesi kumbe? Yego. Mutonye no kwa Pst Mutesi? Yego. Narinjira mu kiganiro cyawe, ubuhamya bwawe ubundi we bwite n'ubuhe? Bigendanye n'iki? Bigendanye n'urushako, n'uburyo washatse n'iki. Narinjira mu byo kuvuga uburyo nashatse, uburyo nashatsemo ni uburyo navuga ko nashakaga adresse bitewe n'ubuzima nari ndimo ngewe. Ubundi ikiganiro cyanjye nyirizina nakoze ikiganiro kuri Big Town mvuga ko nazashaka. Yego. Umunsi ugarutse warashatse. Ikiganiro nakoze navuze ko nazashaka, nari umukobwa. Yego. Hanyuma rero ubu ngubu ikiganiro ndi gukora ntabwo ari cyo kuvuga ko nazashaka cyangwa se nashatse, ahubwo ni ukuvuga ku muntu nzi neza. Yego. Aho turagendana. Yego. Rero kuvuga ko nazashaka wenda nabitewe n'ubuzima nari ndimo n'ibihe nari ndimo, ariko nyuma narashatse ntibyanampira, ari nacyo gitumye nicaye aha ngaha. Yego. Ntabwo byampiriye. Yego. Urushako rwaranze, ariko bibaho. Bibaho. Yego. Iki gituma wumva ko bitaguhiriye? Ntabwo byampiriye cyane cyane, ariko nararwigeze, nanarugezemo. Urugo narugezemo. Impamvu rero bitampiriye ni uko saha iyi ngiyi ntari kumwe n'umugabo. Yego. Kandi twasezeranye mu mategeko. Niyo muri ngiye kingana gute? Ubwo urumva twasezeranye 2021 mu kwa mbere, tariki 28. Hari imyaka 5 iracamo. Yego. Urumva ntamaze iminsi, kuko umwana mfite azuzuza imyaka 3 mu kwa 7. Yego. Urumva hari igihe maze. Ntabwo arashiramo igihe kinini. Urumva nta myaka nk'ine n'igice irashira. Ntayo. Ati byagenze gute rero? Dore ko abantu benshi bagiye bafata abantu benshi b'abakozi b'Imana nk'abantu b'inyangamugayo, abantu bafite ibyumba ngo ni inyangamugayo, abantu basengera mu byumba ngo burango n'abahanuzi ba mbere bakomeye babaho. We byagenze gute? Inkuru y'agahinda kawe. Ntago mvuga ngo bose nabakamira muti cyose, ariko umuntu usenga n'umuntu udasenga ubu ntabwo wabatandukanye. Njyewe nshobora gukora business yo gusenga, sibyo? Ariko mfite icyo nshaka. Yego. Reka mvuge kuri uyu nguyu mama Rafiki, sibyo? Sandrine. Yego, Sandrine. Wenda njye simuzi kuri Sandrine, muzi kuri mama Rafiki. Reka mvuge kuri mama Rafiki bitewe n'ibintu biri kuri iyi mihanda bigendanye nawe. Mama Rafiki njye tuziranye ndi umukobwa. Ngo iki? Ndi umukobwa. Njye mama Rafiki tuziranye ndi umukobwa ntarashaka. Tumenyana njyewe
mubwiwe na boyfriend wanjye sibyo atuzaze tujye gusenga. Njyewe nagiyeyo ngiye gusenga nk'umukozi w'Imana koko yarasengaga, yari afite ibyumba by'amasengesho sibyo. Urumva umuntu wasengaga kandi ugahurira n'abantu benshi batandukanye, ntabwo uwo muntu ushobora kumenya ngo uyu muntu akoresha iyihe myuka. Imyuka ye ugenda uyisobanukirwa nyuma bitewe n'ingaru bikugiraho. Si umumama se, ni umubyeyi afite icyumba cy'amasengesho. Urumva nk'abantu musenga, nk'abantu basenga, kujya gusenga ni ibintu twese abantu tuzi. Gusengera mu byumba, gusengera mu butayu, gusengera ahantu henshi hatandukanye hatari mu nsengero. Njye mama afite imyaka 20. Umva se ari umukobwa, njye nagiye ndi umukobwa, mama arafite tuziranye ndi umukobwa, njyanyweyo na boyfriend wanjye, turi gusenga, uri kubyumva, turi kujyayo nyine nk'umuntu nyine uzagira ute uzadusengera. Yego kumbwira ati uyu ni umukunzi wanjye, dusengere, intambwe mwe mwarayiteye, ibintu nk'ibyo ngibyo. Yego ariko se ubu ndubatse kandi wagiye gusengera urugo uzihana n'umufiyanse mugiye gusenga, muragenda murafiki nako Sandrine amena amavuta y'Uwiteka abamenaho n'abarangi, nta mavuta y'Uwiteka afite, ntago bibaho. Nasubiye abari amavuta y'Uwiteka nkabansenye Sandrine se nose urabona urari umwuka mwiza. ese umwise umurangi N'umurangi, umurangi se ko abyemera abarangi si bajya kunyuza bakavuga ngo ngende umurangi ndasenga. Senga abarangi si babivuga se, barahari rwose banabyemera. Nurana wasenga abarangi abaye ari byo tukabimenya ko ari abarangi, ibyo nta kibazo sibyo. Ariko kwiyitirira Imana udasenga Imana, wowe ufite uwawe mwuka karande, umwuka wawe bwite wo gusenya ingo. Reka mvuga ingo kuko njyewe n'urugo nasenye, nta kindi yansenyesheje. Urumva ariko ni umwuka wo gusenya, kandi umwuka wo gusenya ntabwo ari umwuka w'abakozi b'Imana. Ku muntu noneho w'umupasiteri nese ubwo ni umwuka w'Imana, kandi abenshi bafata nk'umwuka w'Imana. Wuhe ese ubundi abapasiteri barasambana? Si uvuze ngo ni pasiteri se? Umuntu yabagabura ibyo kurya byiza by'Uwiteka, noneho iby'umubiri byunganira iby'umwuka. ufite amagambo akarishye nyine nsubiza ese simbwiye ngo ni pasiteri byunganira iby'umwuka. ni umukozi w'Imana n'umuhanuzi. Ni umuhanuzi ufite umugabo ese ntabwo yarwanuriye yimitswe nande, nta mudiyakoni n'umukobwa ubaho, nta mudiyakoni n'umusore ubaho, ni umupfakazi se yasengewe nande? Niriho torero ryamurambitseho ibiganza uvuge ngo uyu ni umukozi w'Imana, arambitsweho ibiganza n'abashumba. ujya gusengera mu cyumba cye ntabwo mwemeraga nk'umukozi w'Imana? Icyumba cy'amasengesho no kuba umuntu ari pasiteri n'ibintu bitandukanye. Urumva iyo ni iyindi none se ubu njyewe sinagutumira ahubwo nifite abashyitsi mu rugo ukaza tukicara tugasenga. Icyo kiba ari icyumba cy'amasengesho cyangwa icyumba cy'abari ni none se ubwo yari mu rusengero twabaga turi mu rugo iwe. Mwaga muri mu rugo iwe ubwo nyine nose ubwo ari mu rusengero. Mwari muturanye? Oya ntabwo twari duturanye, yaragifite ibatsinda ikagugwa. Yego mwe mukavika kandi nawe anahaba. nawe wagibatsinda? Njye urumva nabaga ikabuga boyfriend wanjye abibatsinda. Uri kubyumva? Urumva yari afite amakuru. None se ubwo urumva yari pasiteri, wowe uravuze ngo ni abakozi b'Imana ngo ni pasiteri. Ese koko urabizi ko ari pasiteri? Boyfriend wese hanuriwe na Sandrine ko agomba kuzashaka umugore. None ibintu nawe araguhanurira uru rugo Imana irubemo. Ariko ntabwo ari icyo. Wowe ushobora no kuba uri pasiteri wifitiye irari ry'abagabo. Umuntu yaza akakubwira ngo nsengera ukavuga ati yaba nasengaga akagenda njye nkinjira. None se ubu ngubu ndurimo? ariko niwe warwuka se ubwo ninde warusenga? Ndurimo se? Ndurimo? wabona kubaka byarakunaniye? Byarananiye, birananiye kubaka, nshimye ko binaniye. Hanyuma se warubatse? ariko avuga ko afite abana 3. Base baratandukanye ariko hari ubwo ari umugabo umwe wababyaye. Ni Manuel se ni Feredin wayavuze ninde? Abo bana 3 afite, buri mwana ntafite se? Manuel ni uwahe? Manuel ni umugabo wanjye. Gaho none se kumbwira ngo afite abana 3, abo bana 3 nabo umugabo w'isezerano, nabo umugabo babanye, nabo umugabo babana, nabo uwo Feredin batandukanye. Umugabo wa Mutesi sinari nzi ko ndaraba umugabo we batandukanye. uwuhe kuwa bari kuvuga ari umugabo wasezeranye na Pst Mutesi Feredin?
nabe si utumye umumena se mama rafiki none abo bana ni nabwo namunyaze abaferedini kurira ngo bamutwariye fiyanse bamutwariye fiyanse ni amafaranga se yataye ku muhanda bakayatoragura yamutwaye fiyanse gute se bajya mu rukiko se ntiyafata abo bana ngo abajyane mu rukiko avuga ko ari umugabo we basezeranye anandika banamubwira ati tanga indezo nk'umugabo uvuye mu rugo ko ataje mu murenge se akaza ari uko bawuvuyemo yari aryamye akanguka byabaye cyangwa ni kwa kumenyera gutwara abagabo b'abandi Feredina arasenga yahuye n'umuntu usenga kubera iki umugore we yaramusengeye kabisa kwega ko na Feredina nawe urwo rwa mbere rwaranze nta nubwo anabyemera urumva kuba rwaranze ni amahirwe rwaranze none se Feredina yigeze aza ku mihanda akavuga ngo umugore wanjye ni mama rafiki umugore we yagaragaye bajya mu mategeko si byose none se mama rafiki mwigeze munahura mu nzira se muri kumwe none hanyuma umunsi kuje kwanika Sandrine we byagiye ntago mwanitse ndi kuvuga ibiriho uri kubyumva ntago none se Feredina si papa w'umwana wa mbere si papa w'umwana wa kabiri si papa w'umwana wa gatatu Sandrine barabana bose ntago bahuje se none se yigeze abana n'umugabo mu nzu kimye ko yavugaga ngo Feredina bahuriraga muri ghetto abo bahuriye mu nguni mu miringoti aho hariho hose barapafura urumva nta mupase none se ndabeshya none se ndi kukubeshya kandi ivanga aho bahuriye hari hose none se aho bahuriye nyine si ho baryamanira yigeze kubwa se ko yubatse urugo yigeze yubaka se ese ubundi abo bagabo bose kuki ntawe umwubahisha ngo bajye gusezerana koko niba ari umugabo amubwira ati wowe uri umugore wanjye ku buryo ujya kwanika umugabo ngo wowe wari umugabo wanjye none se niwe mugabo cyangwa umugore nimba umuntu yabikoraga neza yari inshuti yawe koko ukamubura ujya kumwanika umuntu ukunda wamujyana ku karubanda bararyamanaga kuryamana se ni igisobanuro cyo kujya guserera isi yose uvuga ngo umugabo wanjye ese ubundi ni iki cyameze ko ari umugabo abantu benshi bari buze kuvuga ngo Mutesi yanyishyuye yakwishyuye se yanyishyuye ngo nzare reka nkubwire impamvu Mutesi ntiyanyishyuye ibyo si ni ikibazo Feredina nta bundi umugabo ahageze irari rye agomba kurirangirizaho niba yaramugezeho irari rye akarirangiza uri kubyumva ntabwo wabimurenganyiza nta mugabo udasambana ariko nanone nta karyo kamurimo kubera iki se gahahe yamugezeho araruhuka mu gihe aruhutse ntiyifuje gukomezanya nawe urugendo sibyo yashatse kubaka niba yarabonye akavuga kuki se ubundi atamutunze kuki atamutunze umugore umeze kuriya none se hanyuma Pst Mutesi ni umukobwa inde Pst Mutesi hari ubwo ari umukobwa ni umumama nyine ese mama rafiki we si umumama ariko abamama batandukanye hanyuma bose si saba mama bose ntibambaye isura y'ubumama ni n'abapasiteri bose ni abapasiteri menya Feredina baramuroza abapasiteri kuki atasezeranye na mama rafiki akajya gusezerana na Pst Mutesi subiza bose se saba mama saba pasiteri se kuki nyine batasezeranye na mama rafiki kandi ariwe bahuye mbere ngo bahuraga ngo muri ghetto ngo barambikanaga inariraye yaramwambikaga umuntu w'umugabo udacitse amaboko n'amaguru baramwambika ni keya yihese dore niyo mpamvu umugabo yagucitse njyewe ugomba kwambika umugabo nawe wapi hanyuma se ko yamwambikaga ko yamucitse ntabwo ariko yo cyatumye amucika ni igiki usanga hari ahantu yari abishyuye kandi akaba badutwara kubera aryoshye none se ndabeshya twebwe turubatse turi abana ntabwo ingo zacu tuzubatse ariko we afite inzira akoresha nyinshi ntabwo dushoboye kuba indaya ku bagabo bacu sibyo ariko warabishoboye ko Feredina yamucitse wenda ntiyamubereye indaya kandi yaravuze ngo tube indaya ku bagabo bacu yarabibigishije none yavuze ati iby'indangara Imana yarabigabye muzajya mureka kuba indaya ku bagabo banyu tubatware ntiyavuze ngo Feredina ngo hari ahantu azajya kandi agaruka asubireyo ni hehe nyine ni hehe we ko wabaye muri iki cyumba wasanze nta mwuka w'Imana urimo wacubije ndagusubiza njye nawe turaziranye none se n'ubyumva bivuga
reka tureke ku byo nzi njyewe reka tuvuge ku byazi ari kuvuga ngo Ferdinand azava mu rugo rwe agaruke iwe azaba asanze iki ibiki bitose hoya wenda azaba agiye kwibutsa ibihe bagiye kwibutsa ibihe bihese rega ngaho yaciye nta rwango rubacasha rurahanyura ahubwo igihe cy'imiti nikigera ikamushiramo azamwanika nta muntu usenga imana bya nyabyo umera kuriya uyu usenga unyurwa n'umugabo wawe waba utamufite ukitwa umupfagore ntabwo uriya ari umugore si umupfagore si n'iki n'indaya iri aho ngaho itwara abagabo b'abandi uriya wamubera amarene mukajyana mu gitanda ugasasa waba usasa ukaza ugasanga yaburyamyeho nta kintu cy'amarafi uri umugome 100%, uzaza uvuge ko utanze uri umugome 100%, ni indaya igenda urumva urajya kumugisha inama ati ngewe mu rugo iwanjye ntibigenda neza niba mvuka mu 200 akaba avuka muri 80 hari ibyo azi nge ntazi niba naravutse muri 2 ndusha imyaka 20 iyo myaka 20 niyo aza kunyongera ikibuno kuri kamera ngo reba ubusenge ntacyo mfite nicajije amavi se nge nta kibuno ngira ngo murebe iki sha abadayimoni ufite umva bizashira izira ni nyabingi ni imyuka mibuga y'abarangi n'abadayimoni batabaho kura n'ugusenya ingo z'abantu bitwaje ibyo bari byo ngo twebwe ngo turashoboye barashoboye pe ndanabyemera ndi umwana ariko ibyo ukorera umugabo wundi uri kubyumva ngewe ngira inama umbwire ngo Peruth mu rugo bubaka gutya urugo bigenda gutya wowe uraza kubikorera umugabo wanjye araruka ejo agenda gukurikire nurangiza uvuga ngo iby'indangara imana yarabigabye uko niko gukizwa Peruth nawe nimba utaritera ku mugabo neza reka iyo nama y'imana bayishakira ubundi bwatsiriramo hanyuma Ferdinand nshimye ko ngewe Manuel namufashe nabi Ferdinand se twarahuye ko yagiye zabaye 100 zarenze 100 asangiye ntiri bugemo zarenze 100 ku izina ry'Imana bizamugaruka kubeshya ni kubi ngo ndi pasiteri ese ubundi yimitswe nande abo bana bose yababyaye mu buraya kandi avuga ngo arasenga turakomeza dukorana ikiganiro warakaye gutya ntago ndakaye ndi kuvuga ibiriho komereze nimba utarakaye nzi ko nge warakaye no yandi kuvuga ibiriho abo bana bose yababyaye mu buraya aracyakora uburaya aracyatwara abagabo b'abandi umunsi rero we uzaba umwe isi mubone none cyangwa wasanga ibintu abantu benshi baravuga bati Pastor Claude itondere kwicara n'uwo mugore nawe wabona nawe urwo rugiye kugendera Pastor Claude bose kiwe si we bose si bamwe hari Pastor Claude hari mama Rafiki none se ubwo ngubwo ninde warandata undi muri murumva Claude ariko yamurandata ate ahari ijipo abaririza nyirayo yamurandata ate nayoboye ibiganiro byinshi reka nikomereze nisubirire hati inyuma ho gatoya itonde nisubirire inyuma none se aramurandata niwe bari kumwe niwe bakorana wenda iminsi yabo ntiragera ese ubundi iyo bari kumwe baba bari kumwe ariko Claude nawe yagiye ahari ijipo abaririza nyirayo wayihanitse agomba kuyanura akamenya ikirimo uri kubyumva neza baraba bari kumwe kuko bahuje bimwe bose ni imyuka mibi bikoreje uzaza ubeye uri yaje ndunze ko ari ndende warabivuze ni ndende mfite ibyo mpisha hari n'uwo mbihishiye ahubwo kuyigeraho bizamugora inde uwo mvuze yiyumvisha kare subirira inyuma mu kiganiro ntabwo ubwo abantu barumva ikintu mama Rafiki impamvu turi gukora ikiganiro n'icyo arimo arazira nisubirire inyuma ho gato twiganirire wagiye mu cyumba cyo mama Rafiki weho n'umutware wawe murangije mujya gusengerayo urambwiye ati hori nagiye gusengerayo rwose amanurira umugabo nta n'ikibazo kindi twari dufitanye urumva byaranarangiye mama Rafiki uburyo yasengagamo ni wa muntu wabonaga iki wabonaga nk'ikirandeva ahantu runaka akabona nk'umugabo runaka ahantu uvuga ati hari ahantu ngomba kuhajya we yitwaza gusenga nta kindi kintu yakwitwaza ese umuntu usenga by'ukuri w'umubyeyi yikora biriya
ibihe urasenga urakijijwe uje nkaho wagiye ngo usenge uvuga ati Mana dore ikigeragezo kingezeho bigenze gutya na gutya nuko ujya ku karubanda ibyo nakoreraga umugabo wanjye wowe ntuzabikora kuki atazabikora se kandi ari umugore ko gusenga bitwigisha intwaro yo kwihangana kuki atihanganye niba koko Feredina ari uwe avuga atazagaruka akaza ku mihanda akamwanika isi yose ubundi hari umugabo useba kuri hari ikigoryi ari we wisebeje reka isi mubone na Manuel imugerekeho umutware ariko nawe kongera ibyo bintu ese ko baragutwaye umugabo nuko ngo utazi gutanga keke reka twigarukire inyuma muri Sandrine kujya gutwara umugabo byatewe n'iki ni ibiganiro bye agenda aganiriza abagabo b'abandi bubatse ni ikihe kiganiro yaganirije umugabo kugeza ubwo amwegukanye wowe reka nkubwire urabona turabana sibyo ngenda umugore wawe inyagasozi iraje nakubwiye ati njyewe n'urugero ndi umugore wawe reka mutangaho urugero rwawe reka mutangaho urugero se ndatangaho urugero umugabo ntabona okay ntari bitanga none ni wowe ngo utanzeho urugero nimba tubana nk'umugore n'umugabo umugore nk'uriya w'inyagasozi araje arakuganirije uzansure tuganire ese mu rugo iwawe bimera bike ese bikorwa gute ese bigenda gute wowe uzamubona nk'umubyeyi mukuru arakuze uzamwubahira yuko akuze nawe ujye uvuga icyanga kikurenga ati babikora gutya banyura hano bararyama barabyuka bariyorosa nujyayo ko bakora wagera iwanjye bikanga njyewe nzi ko inzira ari umuhanda akakwereka inguni zose njye ntazo nzi kandi ariyo yazeretse uzabuzwa n'iki kugenda oya akakwereka iki akagira ate ibyo mvuze niba akubwira ngo Peruth ntabwo ari indaya kuri wowe ngo ntabwo akwereka ngo uzaze nkwigisha ukuntu bafata neza abagabo kuki atabimbwiye akabibwira wowe mwebwe nta nubwo anabikubwiye mubishyize mu bikorwa harya ubwo uzaza umeze ute azakubwira ati iyo ubuze ubwenge Imana irakureka nubwo dusenga ijuru ritoya ni urugo utabonamo ibyishimo impamvu ntabyo ubonamo nuko ntabyo uzi ese yabinyigishije nk'umuntu mukuru sarabikwigisha urabimenya nyine kandi uri umugore kandi nkubwira ko ntushaka kumutinganya none se uriya we muzarebe ko atari we wagira ngo bakwigishe ibyo bintu bazabinyigisha nyine mbi ndaya ku mugabo wanjye nk'uko babivuga ushaka indaya ku mugabo wawe none ingererwa amagisha yo kuganira n'umumama w'umupasiteri akantu nzakamubaza ni mugabo uzarebe ko ari umupasiteri uvuga nk'ibyo avuga uzabirebe koko umupasiteri nyawe ubundi yakoze ikiganiro aravanga arameneka ngo arasatuka ngo asaduka iki nyine umuntu ba Julienne saba pasiteri wari wababona kuri izi social media baza bavuga ibyo bintu ntibabwiriza ntugafate nyine ntibabwiriza saba pasiteri se ntugafate use nkubwire iki hari ibintu ugereranyije numva agenda akaranyisha ntabwo afata Julienne ngo umugereranye n'umuntu Nyagasozi nawe ushimye kubimenye se ko ari Nyagasozi kandi bose ari abapasiteri saba mama se uriya nta pasiteri urimo none se niba ntawe urimo niba uko yarakoze ibyo bintu agafata umugabo wawe ariko se akamwirukana muri ubwo buryo njyewe ntabwo ndi indaya sibyo njyewe narasezeranye sibyo utagira ngo ndi kubivuga ntarasezeranye ntayo nambaye kuko ndi muri divorce ariko narasezeranye nambaye agatimba sheri wanjye ariko mama rafiki aha niho ntirora azafata akambaye bazamukwa inkoko bamukwa iyo fanta bamukwa iyo misatsi n'ibyo bibuna azunguza n'ibya tantine bagura mu mujyi bakaza bagakenyereraho uri kubyumva ngo bya azaza azamura ikaza yigeze hano arazunguza se aragifite ni ibitantine azababwira azamura ageze hano si yeruye se bazamuka ibyo bitantine byo mu mujyi nta munsi n'umwe azaba ari umugore byanyabyo bigaragara ko ari original uri kubyumva nagize njyanyeho ngo nzunguze njyewe umva ni naturel azakubitaho uzagira ngo ni matora barimo barakora uri kubyumva maramenye y'umugore atwaye nyine ntabwo yamutwaye kuko naramumurekeye uri kubyumva ibyanzu urarekura menya ko baragutwaye umugabo disi byaraguteye ikibazo ikihe kibazo se ni bucura ikibazo nuko asenya ingo z'abandi akaza ahebeba Feredi nibyo yamukoreraga ibiki yewe umuntu usenga by'ukuri reka Pst Mutesi amwemeze yarasenze we yasobanukiwe Imana we yakoresheje ikindi gikoresha ururimi ni umunwa kwirwa gihebeba
ihene zihebe babazijyana he mwibagiro igihe cyo nikiragera ariko icyuma cye bari kugityaza nawe igihe cyo nikigera bazamukata ikiganiro noneho nkoze uyu munsi kora n'umuriro namuhamagaye aravuga ngo ntanze uzaze duhure mu kiganiro Sandrine nagakuzi azaze duhure yavuze ko atanze n'amafaranga yanjye namuhaye arimo arakodesha inzu ngo azajya aturisha buri wa gatatu ingegera yarayampaye se ntabwo ndahagera ndashaka kuhagaruka neza mvuye ku kibazo cy'umugabo wawe. Umugabo wawe yaragiye ajya kuryamana na Sandrine. Ikibazo mfite ni kimwe, kugira ngo abantu bashira amanga wigeze ufatira umugabo wawe kwa Sandrine baryamanye? Ese utamufashe baryamanye ubundi ubafasha wabagira iki? Igerega abantu bavuga ibintu bidasefata, abantu bibwira umuntu akavuga ati nimba utarabafashe koko wa mugore wa barafuhiye ubusa. Warafuhiye ubusa? Narafushye njya muri divorce barayimpaye. Nshaka warafuhiye ubusa bikarangira ugiye muri divorce. Namuhaye kwinjira. Ngana arasohotse azarwinjiremo. Nyine ubwo azinjira nese azinjira aciye he? Kandi udahari. Niba ntahari se azacaye. Ubundi se ubuzari. Njye ntabwo nzabarirwa ingo nkawe. Sibyo? Ntabwo ziraringura rugeze umva yashatse se. None se niba atarashatse uzabarwa gusambana nkawe. None se ntabwo byingo ntabirimo. Ntabwo azashaka. None se arimo arasakuriza iki ngo bamutwaye umugabo? Umugabo we batwaye n'uwawe. Bamutwaye hese? Ese n'uwawe se wowe batwaye Ferdinand n'uwawe. Manuel batwaye n'uwawe n'umva atarabaye wa Sandrine. Nuwanjye. Manuel twarasezeranye. Mwasezeraniye. Twarasezeranye. Utagira ngo ndindaye. Twarasezeranye nshuti. Izana ibimenyetso. Njyewe ntabwo ndindaye nshuti yanjye. Reka nze nkwereke ifoto nambaye agatimba. Utagira ngo ngewe bankwa inkoko wapi? Bankoye amafaranga we. Inka barazitanga. Ninde bakwa inkoko? Nyibaba we do sheri wanjye. Do narambaye agatimba. Wabibonye? Dore akirareba. Narakambaye. Kandebe neza. Reba agatimba narakambaye sheri wanjye. Wabibonye ko ndi Peruth. Narakambaye reba. Urabona ko nakambaye? Mbona se umugabo wari umwana mwiza ibintu bike. Kiriya kigo gize cyajya kuba gabo bangana nk'abana yabyaye. Urabona ari umuntu. Umuntu udatinya no kurongorwa n'abana bangana nawe. Ese ubundi afite experience afite niyi. Urumva abana bangana nawe ntari. Yabwiva ngo ndatinya kurongorwa n'abana byaye. Ntabo bangana nta ndumva nta. Ntabwo buse baranganuye. Aramubyaye. Umugabo afite imyaka ingahe? Ntabwo mbizi. Muzamubwire. Muzamubwire azagende muri shuti yifotoza yambaye agatimba agahinda agashira kuko nta mugabo uzakamwambika. Arya bazagushyiramo ibisongo. Uwo n'umugabo gusa batwaye cyarimo n'ikindi. Si uwagere gasenyeye benshi. Umuntu uragenda ukamubwira ikintu aho kugira ngo uko ukimubwiye akugira inama akarenga akagena niba nje ndabizi ko ingo zitabana neza ntazibana zidakomanya amahembe. Ushobora kumwimvamo nk'umukozi w'Imana ukaza ukamuganiriza ukanarira. Urumva ati vuga uvuya uhava yashatse nimero y'umugabo wawe. Hoyase. Ukumva akakurira akavuga ati mbonye Imana ikora ibi akugira ngo insengero bazifunze hatari ibintu byinshi bareba n'aba bayobozi bacu Imana igi bakoreramo ugira ngo kugufunga akajagari k'insengero n'ibyumba by'amasengesho si Imana ibi bakoreramo. Akagenda kikaraga parasamaro kwa ritemikiza malariya iravuze nivuze ahubwo akurikije ibyo ngewe namuganirije. Akagenda akaganiriza umugabo wanjye nawe yaba ari umuntu uri aho ngaho yanywa rimwe ebyiri eshatu akabanazemo ibintu akabarasinzira aramwigaruje abaye umugabo. Ajya avuga se ngashaka kwasoma ku gacupa koko nibyo. Agasoma iyaba yasomaga icupa ibirimo ntabimwe. Iyaba yasomaga icupa ibirimo ntabimwe ni kazizi iri aho ngaho yigendera marine igenda icoma. Nose bavuga ibintu nka biri ufite ubwenge. Wowe man uri umugome 100%. Umva nuwabimbira nubwo waza nuko atazi. Ubundi nzahare murazizi ntabwo uri ari nzahare. Niki?
yarazanye kandi gafoto kawe kamwe nako utaza kukibagirwa kukabika. Yimperezanye ibiri nzajya nyibuka ariko wowe Ibikira uzajya umugabo wibuka wawe. bamubeyura amajipo nta kindi azibuka. Azajya yibuka Bamubeyura amajipo aririra amashambura atubatse. Oh yes. Umuntu w'umugore ngo ngewe arakanurwa nakoreraga Feredina ngo azajya anyibukira akansanga muri ghetto. Ibaze ariko umuntu w'umugore ubyaye akavuga ngo Feredina ngo twahuriraga muri ghetto. Ese ubundi babuze amafaranga yo kugura inzu kudavuga ngo bahuriraga muri ghetto. Ni Nyagasozi wibahetse abayigisha bo mu mugongo ejo umwana we namwurira byakaje avuge ngo umwana yakoze amabara kandi ababona ibyo nyina akora. Kanze muhamagare mu kiganiro numve ko yemera akakuzi. Genda maze ijambo rimwe mwetse. Mubyeyi we. Umuntu witwa Peruth. Uramuzi? Iyo nyamabi se yayifata. Twumve ko adufata. Wapi? Yagufata se n'ubugoryi bwe. Yanze kumfata. Igihe azagufatira cyose uzamuhamagare. Urumva ngewe umamagara umbwire mbasange mu kiganiro maze avuge ko atazi. Nzaguhamagara dusange kagugu. Uzampamagare uzayihorere ndayifite ntago nashiriwe. Nge se ndi nkawe utegera mu muhanda. Nge ntago ntega. Ntago nsaba uwo nimye ngo cyangwa nimwe wampaye. Nge ntago ntega. Ntunzwe n'amaboko yanjye ntago ntunzwe no mu maguru. Ese umunsi yarwaye igihe cyanyereka umunsi yarwaye. Ariko nawe ngo ibintu ngo by'ikibuno ngo ugenda ngo umushinza hano wase ngo byanoza ngo byangongo n'imbaraga. None si cyo kibuno arakiratira nde kuri kamera. Niba si cyo kibuno arakiratira nde. Yabwiye Juste iki si ikibuno cyane. Nose ni ikibuno cyarimo arabwira Juste ni umugabo w'undi mugore. Aramuzunguza atamutwara. None se atamutwara ikibuno cyane. None se umuntu w'umugore araratira umugabo undi mugabo ngo reba ikibuno. Ikibuno kubera iki? Nuko nguko abagabo bajye ahubwo na Juste ubwo yaragiye. Bitonde. None se ubwo ngubwo ajya kumuzunguriza ikibuno. Juste we ntazagira amatsiko yo kuzamura ngo arebe icyo kibuno. Nawe uvuye kwa Korode kuri Juste. Juste wenda simbyizeye neza akazabikora kuko naramubwiye ni ipfu Korode se ntago mbyizeye neza ibiki. Mubazi ejo z'inshuro yamamagaye. Korode we nubwo yazana mbwa ntumva waravuze ngo ni ndende ariko kwizamura ngo ugera aho ugera bizakugora. Kumbe burya niyo wavugaga abantu ntibabyumve. Navanga hari ijipo baririza nyirayo. Korode wagiye imbere ya Juste azunguza ikibuno. Ibaze ariko umuntu w'umugore uzunguza ikibuno. Ese ubundi ubwo kanza ndahamagara umugore wa Juste mubaze niba yabibonye. Uburyo abagore bamuzunguriza ubundi azajya namushishura ubundi amuzunguriza ikibuno imbere y'umugabo we bamubwiye ko we nta kibuno agira. Karaha abagore bab'indaya y'umugabo w'abandi ashaka iki. Ariko mu kiganiro bari bakoranye na Korode. Mu kiganiro iki se? Mvisha avuga ati Mutesi yaravuze ati uriya mugore ni indaya. Ni indaya nyine rero se Mutesi yarabeshye ataba indaya se. Ataba indaya ni iki? Ni indaya. Butwi hubwo. Indaya ibyemera wowe urabizi kunabari mbi. Kwikomereza ubu mugabo wawe se bimeze bite ntimwakongera mu kwiyunga by'ubusa mukabana. Ntago bibaho. Kuva yaragiye mu maguru ya Sandrine ngo byararangiye. Yaba yaragiyemo yaba atarayagiyemo yaba yarabikoze yaba atarabikoze ntago bibaho. Ahubwo ejo we nzaguhamagara utsaga ku rukiko. Agiye gusomerwa kugira ngo byemere 22. Ubukwe bwa Mutesi kuri 23. Oya njyewe. Nyine ndi kuvuga ubukwe bwa Mutesi buzaba ari kuri 23. We ni kuri 22. Yego. Ubwo 20 azaba ari ku cyumweru. Azaba ari ku cyumweru ndabizi. Ingenza njyewe n'eshatu. N'eshatu n'ebyiri. N'eshatu. Kwa mbere. Eshatu ntabwo ari kwa mbere. Eshatu ni ku cyumweru. 22 ni ubukwe bwa Mutesi. Ubukwe bwa Mutesi buri kuri 20. N'eshatu. Yego. Gusaba no gukwa birikanze ndebe kukantuza kugira batu. Ariko aho hantu ngomba kuhaboneka ntago wansiga. Buri kuri 20. Araje mwambarana gatimba. Buri kuri 23 bwa Mutesi. Yego nyine. Amwambarana gatimba. N'ebyiri rweza ariko gatandatu uzasonera. Urumva? Amwambarana gatimba
iki ni kijya kirwa kiboroga. Yesu we, urabona azabona umugabo, abona umugabo. Abagabo se arabarara, abo ku mihanda, abagabo b'ibigoryi barahari na Bibiliya irabivuga. ejo mu cyaro arimo arakora yaravuze ngo ari umuntu ngo wamubeshye ngo kumwambika ngo ibitenge kugira gute ngo mu mujyi ndagiye ngo umuntu nganga ko nganga kubimuhanga n'umuterereye Amwambika ibitenge se amuciki, buranga arabasengera, arabasengera. Yamubeshye kumwambika ibitenge se kubera iki? Nihe se wabyambika? Yamubeshye kumwambika ibitenge se nk'umugore we, nka nyina, nka nyirasenge, nk'igiki? Umuntu wo mu mujyi yamubeshye kumwambika ibitenge, yabyiguriye se yakuye amaboko mu mufuka agakora, akareka kwirwa asenya ingo z'abandi. Umugisha wanjye si we mugisha we. Aho kugira ngo rero ushake kwiraguriraho amakara ya mugenzi wawe, yakoresheje amaboko ye n'ubwenge Imana yamuhaye, ko hadahirwa bose. Urumva Imana ko nayo izamuha ibimukwiriye, ibyo yahaye abandi ko atari we izabyima, akareka kwivumbika. ese ngeze agahinda ko kwazanira yagusenyeye Nawe nagenda azabona. cyose ikintu kimubaje no kurira gusenyeye yita umukozi w'Imana. Avuga ngo araganira ngo niba washaka ngo gusana ngingo zubatse ngo zikira abana, azagende babane. Reka mbwira abantu bose bakurikiye kino kiganiro, nimba ibintu mama tubwiye ko kari ibyanyabyo n'ejo bundi azasumirwa. Ibintu Sandrine byo kuvuga ngo agiye gukora ngo zafuna se zufasha abana n'ibiki, ahubwo arabamara. Ariko se arabafasha abaye, arafasha abaye. Kuki ari kuvuga ngo katari gufasha marine zo mu muhanda? Kuki ari kwibanda ku ngo z'abantu ko ari byo kariho abadayimoni bamutumye gusenga ingo z'abandi bantu bubatse? Kuki atari gufasha marine zo mu muhanda ntazihari? Kuki ari kwibanda ku ngo z'abantu bubatse bakiri batoya? Ahubwo dayimoni yamutumye ingo z'abantu bubatse batoya, aragenda abazungurizeho ibyo bibuna abagabo b'abandi bararuke, usanga nta muntu mutoya ucyubatse. Imana yamuhaye ubushobozi bwo kugira ngo afashe abantu bubatse, cyangwa ari gushaka kubasenyera? Yagiye gufasha marine ziri mu muhanda, cyangwa agafasha abakecuru batishoboye b'abapfakazi, akava ku bagore n'abagabo b'abandi? Ubundi ninde wamutumye ngo? Ni gitifu yarabasezeranyije? Ni igiki? Kuki ari kwibanda ku ngo z'abantu bubatse, ko atari kujya gufasha abakecuru b'abapfakazi, cyangwa ngo afashe marine ziri mu muhanda? Uwamuroza yamuroza abagabo, ari gufasha ingo z'abantu kubera iki? Nyine kuki ari kwibanda gufasha ingo z'abantu batoya, abantu babana n'amakimbirane, kugira ngo abasesere? Ni wa muzurura yameze mana ufite umva, ni wa muzurura usharira yimereye muri we wo gusenya, ahora ashaka abamushimashima. Urapfuye wowe nturaye. Kuki adafasha? Pastor Claude yitondere n'umugore ndumva nta keza ke. Pastor Claude anyitondere? Yitondere uriya mugore ndumva nta keza. Amwitondera iki se? Bose si bamwe? Aramwitondera bose baraguye mu cyobo kimwe. Oya, Claude arakijijwe cyane. Hakijijwe nde? Ese ninde uvuga ukijijwe? Pastor Claude. Ngani batarasambanya azaza ntere hano ibuye. Nabo yitirirwa ngo azabafasha. Abafasha iki se? Afite iki? Niba utarabikoze uzaze kuri kamera untera amabuye. Uri Ndaya butwi, cyangwa uzi ko ntamuzi? Yaransabye se nkamuha, ko yambwiye ngo inguti yazanjye kuzeyura byamugora. Ngo mpora nambaye ibintu birebire nzaba umuntu usobanutse. Mwigeze muhura na rimwe se? Iki? Mwigeze muhura na rimwe? Duhura? Mwereke message dukora ziri muri telefone yanjye, urebe inshuro ejo yampamagaye. Inshuro enye. Ansaba ikiganiro se bagitangira muri shambura ahantu hiherere. Gusa wowe kutanjyanye ukanjyana kuri aka gasi n'imvura iri kunyagira. Ugafata abana bakijijwe wagereranye n'abantu. Nuko nyine none se ushaka tubanze tuganire ahantu hiherereye turi babiri. Tuganire iki? Ageza ngo arakijijwe. Wese ubundi ninde ukijijwe? Azaza ntera ibuye niba atari umusambanyi. Ruharwa rukukuri. Njye singuteye ibuye kuko narabikoze. Wowe utarabikoze uzaza untera ibuye. Ntabyo nguteye.
kuko nabikoze, ariko wowe utarabikoze uzaza urintera. twikomereza ikiganiro cyanjye. Hanyuma muri no nkunduro ya Sandrine n'abagabo bizarangira gute? Kereka bamwishe cyangwa bakamuca. Kurumje singa agace ngo yaratemo ngano yakoraga ibintu ngo by'imirimo y'Imana n'iki ngo barahamwirukanye ntagace. Barahamwirukanye kubera iki? Uburozi rega ntago ari ukuroga umuntu agapfa. Uburozi ni ururimi, ni yanyami idapimira n'urwo rurimi. Umuntu arabatizwa, ururimi ntirukizwa, ntirujyamo amazi, n'igitsina nikijyamo amazi. Ibyo bintu rero kubera ko atigeze abikizwaho na gato bitigeze bibatizwa, nibyo akoresha. Bamwirukanye byagenze gute? Hari umugabo wagiraga umugore muri quartier yabaga atuyemo. Bose bashiriraga iwe se? None se bashiriraga? None ngo ngiye gushinga ngo cano ngo yo gufasha abantu ngo ingozo ibaze riko agiye gushinga cano yo kugira ngo ajye afasha ingo z'abantu bubatse, yafashije abakecuru bashaje badafite abagabo ko wenda bo batazababara. Arimo arashaka abagabo kuki atari gufasha abantu bamarine bo mu muhanda ngo amere nka si. Urumva? Asiya umugore wa Theogene. Mama kutadafasha tunamusuhuza tunamusuhuza, Imana ikomeze imuhe imigisha myinshi. Ko atamera nkayo ngo afashe Marine cyangwa ngo amere nka Barine Gahongayire bafasha abantu bakuze baba mu nzu zabonyine b'abapfakazi. Abundi abagore bafite abagabo barabashaka iki? Ni urukiko bamutumye abagabo. Kutari metere urashaka abagabo ngo bamaze iki? Bamutumye abagabo. Ni metere se tubimenye ngo wenda mu rukiko bamutumye abagabo ababakusanya ngo abajyane. Ni umucamanza, ni igiki ubundi? Ase umugabo ntajya gusanga mwongere musubirane. Ngo hatabikize. Ninde wapfuye? Ahubwo umuntu ufite gahunda nyake nimero. Tahira. Umugabo ufite gahunda yo kwishakira umugore. Wo kwishakira umugore wa divorushije. Nawe uri umudivorce. None ntabawe. Ku mwana umwe we imyaka 26. Tumvira ibigore biri hanze by'ibigore. Chabyihorere. Kanyana ndi umupasiteri, uri umupasiteri usenyeye umwana ubyaye. Ku izina ry'Imana urugo rwanjye Imana izari muhanira. Nago nubatse nashaka kubaka, ariko Imana izamubaza urugo rwanjye. Dusoza ikiganiro. Ibintu Sandrine yakoze byisi nimba ari n'abandi bikorera. Asenyera abantu benshi. Hano hanze ko hari abakobwa benshi disagenda akagiye kuzicira mu. Ngiza ngo ngiye gushinga ngo cano ngo yo gufasha abantu n'ugusenya ingo z'abantu. Nose hari ubwo ari ukubaka. Bivuze ngo nawe kubusenye ntago ari uko byifuza cyane ni divorce se uko wayifuza gifuza gukomeza kwiyubakira ukaba wibereye hamwe. Tuzira abantu babi. Bazize kujya mu cyumba cy'amasengesho ciwe. Ngo abantu barimo baragusengera ahubwo bagushyiramo imyuka mibi yo gusenya urugo rwawe. Baba bifitiye ibyabo ku rundi ruhande, bafite ibyo bicingikirijeho. Banagukoraho niba wakundaga n'umugabo wawe ukaba wamwanga. Niba wakundaga n'umugabo, niba wanakundaga n'umugabo wawe yagukoraho gusa wagera umugore wawe ukamubona nk'icyo nazi. Niba ngewe nakundaga umugabo wanjye nagera mu rugo rwanjye bikanga kandi nta kindi kibazo. Urumva? Kubera ya myuka mibi abantu bakoresha ngo n'abantu basenga. Bivuze ngo abantu bose bajya mu cyumba kwa Sandrine bitondera imyuka mibi no gukora. Si kwa Sandrine n'abapaseri bose bameze nkawe. Ese umuntu ava ku wa mbere avuga ngo ari gusenga kwa kabiri kwa gatatu kwa kane kwa gatanu. Ntuvuzwe urwo rumwe. Ese ubundi uko ugiye gusenga niko usambana. Ubundi abantu basenga babyaragura nk'imbeba. Nta bwenge baba bafite. Uko basenze niko Mwuka Wera batera inda. Baba basamye inda ya Mwuka Wera. Igihe yahera avuga ko ari umupaseri, abo bana ni Mwuka Wera bamuteye inda. Ni Mariya. Hano bigira nawe azaze rero asaba imbabazi asaba imbabazi azisaba nde? Azisaba se yubakira abantu yasenyeye. Arasenga pe. Asenga atese. Asenyera mugenzi we. Arasenga abyara. Ese niba ubyaranye n'umugabo ufite umugore, umwatsi umugore, wumva ko niba mubyaranye akaza babana bo bazabaho gute? Uramuvumo bari abana bafite nyine. Ese niba abana nk'umwana wanjye niba azagera igihe cyo kujya kwiga,
urumva ubizi neza ko papa we muri kumwe umwana wanjye akaba atashobora kubona amahirwe yo kwiga ahantu ashaka urumva cyangwa ikintu yifuza njyewe simbashe kuba nakibona kuko muri kumwe ubundi uzika amarira ya wa mwana wanjye atazagugiraho ingaruka igihe icyo ari cyo cyose cyangwa na wa mwana wawe niba usenya urugo rwa mugenzi wawe afite abana umva ko ba bana bazabaho gute warangiza ngo mfite ngo ndafite afite ikizi iriya ni gereza mbi yo mu irimbi ejo byabora kandi wirata ku gasozi ejo ukakabera ifumbire umva napfa uzarebe ko hari umuntu uzababara bazababara bamwe na bamwe bababazwa n'iki aho baryamanaga nawe n'abandi bazababara nose bibiliya ntibivuga ko ari abagabo b'ibigoryi wowe ugiye mu rugo ubona rurimo abana barenze 1 2 3 4 5 wowe ujyanye iki kandi usize urugo rwawe cyakoze wamujyaho n'uwabuze urubyaro w'ingumba hari niko nabivuga ukajya kurera abandi ukajya kurera abana ukitirirwa ko wabyaye wenda utarabyaye hako se utaye umugore wawe utaye abana bawe ugiye kunyagasozi muranga agiye kujya gusengera agusenya ubwo se nuko basenga ajya azatumirwa mu bukwe bwa Pst Mutesi umugore hano burya ahubwo n'umuntu uzaba uri kuri reception azamusubizeyo ukazamuhereza imyuka mibi nagera mu rugo Pst Mutesi kubikora byange oyase azamuroga kubikora byange bugera bakanamusuhuza akagira ikintu na kimwe ukora uzangaye bizi wajya mu bukwe ntubyane kado yo guhereza umuntu numva nanamukozaho n'intoki ze ntabwo urugo rwawe uzarwubaka ubwo Mutesi irinde Sandrine aha intumwa tuba tubona ari mama pasiteri ariko wo tubona asenga kuri mama nabonye abafite n'ubuhanuzi bwinshi cyane cyabira ibintu hano n'amakuru y'umuntu aba afite nawe uzagenda uri mutoya ubundi ko nta mugore ufite wagiye mu kisungana inde nande wowe nisungana nande na Sandrine isi nisungana n'abagore bataye abagabo none se ko yaramutaye wese uzaba uri umugabo wenda uzamuhindura ndakijijwe nyine none se wese akijijwe Allahu arabi ntabwo nyina ajya gushakana n'umugore bavuga ibintu bimeze gutya twanabona nayo nuko umusebye reka tuvuge ko ari ukumusebye nyine nuko umusebye reka tuvuge ko ari ukumusebye wagiye ukamwisura yaba ari ukumusebye ukazana amafoto y'ubukwe bwawe se bwapfuye yishe buriya nabwo ni shuti wazana amafoto y'uko umugabo wawe byarangiye ingegeri iri aho ngaho igenda azabazwa byinshi nawe nagwa n'ikiganiro uzaherera icyo nzaherera icyo nagwa ikiganiro uzaherera icyo kubera iki nta kindi uzabona ubwo rero abantu bitwa nka bajiste bajya bakorana ibiganiro bitonde bajiste buriya babiziranye babiziranyeho aho ngaho urabeshya kuko icyo gihe wagiye mpari namubwira ati nubwo umuntu mwicaranye ese jiste yamukoze ku kibuno oya jiste ngwino hano umbwire wakoze ku kiganiro ku kibuno cya Sandrine cyane wakoze nta kibuno nakoze wagikozeho vayo hano bivuge kuri kamera ko utagikozeho n'isoni ubwo ntacyo wakozeho uvuga igisha ukuri iki kibuno wagikozeho cyane ntacyo wakoze yakikuzungurizaga ari Jani yakikuzungurizaga ari nakozeho ntabwo yakinjungurisha oya Sandrine ngarure audio iki ko bavuze ko ufite ikibuno kikigura arambira ngo ikibuno afite ni natirere ariko ntacyo nakoze natirere ku cyo wabaje iby'ikibuno uriya mubyeyi yari yambwiye ko ikibuno Sandrine afite atari icyo cyanyacyo arangije araza arakikuzunguriza noneho njyewe amubonye murararume ntabwo nari nateguye gukorana nawe ubyibuka numwuka wa mwuka ukurura abagabo si ubwo si wo nyine ni wa mwuka ukurura abagabo tekereza aho bahuriye wadiyo ko atajya kukizunguriza abagore akaza kuri ni wa mwuka wishakira abagabo nk'urukiko abashaka gusenyera abagabo wowe upfa gusenga moda reka mbivuge gutyo ubwo nawe nakikuzunguriza rimwe kabiri ubwo uzagenda Jana guheba no kuri nubwo ari kugana ku musozo w'ikiganiro cyanjye ariko abantu muri buze kureba kino kiganiro nizere ko ahantu mukwemo ibintu byinshi kuri abo bakozi b'Imana tuba tubona nta bukozi bw'Imana bwa mama Rafiki w'ingegera mbi y'umujura warananyambuye uvuga ngo ugiye gushinga icyumba washinze icyumba wakahamba we 70 yanjye warayampaye kutukanye ntakashye yaravuze ngo agiye gushinga icyumba
agiye kwishura inzu hari batsinda fatanye n'umumama witwa mama Yenjo mu mujyi nuko nzamuzana aravuga ngo azajya duha ngo amafaranga buri munsi kamamagare undi muntu bizi neza urumva yarayampaye yampaye 15 ari kuwa gatatu ugasigara 75 warayampaye wangegera amafaranga namwitaze mu cyumba cy'umwitaze umurimo w'Imana twishyuye inzu mwakoze umurimo w'Imana twishyura inzu ngo umugabo afite ngo arimo ngaramubuza ngo abantu ngo baza ngo gusengera ngo mu rugo iwe ngo buri mwanya ngo ntabona ngo uko ngo amwitaho ari ikiraya kigangaramye mu nzu kitasohoka mwaje mwishyura inzu tumwishyurira inzu akajya hene umuhenero udashira none nawe yarayanyambuye uzabona yewe aba bantu nimba ko marafite yarabambaye amafaranga ye ya wa mugore weje yiriwezo yiyemera afite amafaranga ayafite azanyishyure urayafite uyafite wirwa urungarunga nk'imbwa y'inyagasozi wabuza aho uryama uyafite uzayame cyangwa uzaza uvuga ko utanze nk'uko wabivuze yarakubeze yaravuze nagakuzi yasohoye ikiganiro avuga ubusa ngo ntaganzi hese nge nzamwibariza ngo umuntu witwa Peruth uramuzi cyane mpamagara uyu muntu ndabizi koro meze bite ni Peruth hano ni Peruth wanyumvishe wamenye ngiye kujya mu kiganiro gutanga inkuru kuri mama Rafiki nza kuguhamagara nta nubwo wavuga se ko umuzi cyangwa utamuzi uruwa Mungu nashakaga kuza kujyamo nkaza kumubwira nkaza kuvuga n'amafaranga yanyambuye n'uburyo yasengaga twajyaga gusengerayo ngiye kugikagugu nimagera ngo uhamagare nawe yasengeyeyo ko numvise ari umugabo ko rumuje nta kintu cyawe murafiki yavuga none urumva ari ikintu yavuga ni umugabo nyine ni umugabo nose urumva yavuga iki karabaye hanyiza ngo muri abagabo hari abagore bifitiye ku miti bifitiye ku cyatsi bubakiye ingo zabo ku byatsi bubakiye ingo noneho bakanga kwitirira bya byatsi bakitirira gusenga kandi ari nyagasozi ziri aho ngaho mama reka mushimire twisoreze ikiganiro cyanjye tuzakora ikiganiro cya kabiri uvuye ku rukiko gukora divorce uzampamagare wazanye mama Rafiki ngiye nzaguhamagara turi kumwe muri aro ngiye umpamagare nze mbasangira ivu muri mu kiganiro kugira ngo duce amazimwe none uzavuge ko utanzi turi kumwe gutya vizavi ibyo ndi ninamubona hari uburyo akureba ugahita umubonamo amaso yiwe nzahita mubonamo indororwamo nibuke n'ibindi ntari kwibuka hari ibindi bintu utari kwibuka ariko buriya nimubona amaso ye nzahita nyabona nk'indororwamo nirebemo bitume nibuka n'ibyo ntibukaga uzampamagare muri mu kiganiro aho uzaba uri hose nzahagusanga njye ntabwo nsaba uwo nimwe nzaza nishaka nzatege agataro ariko nzaza ndagushimiye urakoze cyane your time isaha yawe